inkera y'ingagi ni buri wa kane isamo ya za nimugoroba kugera isambiri inkera y'ingagi. Wow, ibyiza bitatse u Rwanda. Umugoroba mwiza kuri mwese mukomeje guhitamo kumva Energy Radio, radio y'ikitegererezo, radio uri kumva niba uri mu ntara y'Amajyaruguru cyangwa se uri mu bice by'Amajyaruguru y'igihugu, aho waba uri hose ariko ari mu bice by'Amajyaruguru y'igihugu, nizere ku rushinge rw'inyakiramajwi yawe ruri kuri 88 n'ibice 8. Ariko kandi niba uri mu mujyi wa Kigali, niba uri mu burasirazuba bw'u Rwanda cyangwa se ukaba nanone uri mu majyepfo ariko ashyira burasirazuba bw'u Rwanda, no kuvuga mu bice by'igihugu ariko by'amajyepfo ashyira burasirazuba bw'u Rwanda, shyira urushinge rw'inyakiramajwi yawe kuri 93 cyangwa se ujugumisha aho ngaho rwose ntuzakunukuraho, ntago uzaba ukirimo kumva Energy. Hanyuma ku bantu bari mu burengerazuba bw'u Rwanda ariko noneho hakiyongeraho n'uburengerazuba bushyira amajyepfo, no kuvuga rwose uyu muhora w'urubavu rw'u Rwanda ya burengerazuba bwose mujye mutwumva mukoresheje 107.3. Hanyuma reka rwose mbashimire abarimo kutwumva, abarimo kutwumva muherere muri ibyo bice byose mvuze, ariko kandi aje igihe ushobora kuba uri hamwe muri aho, ariko kandi ukaba utekereza ko cyangwa se ubona nta radio ufite, nta kayikuteri witwaje, nyamuneka nyura kuri internet cyangwa se twita murandasi mu Kinyarwanda, wandike uwa3@energy.rw, hanyuma uratangira kutwumva 5 kuri ko kandi cyangwa se niba ukoresha imbuga nkoranyambaga. Ku bantu muri gukoresha imbuga nkoranyambaga, nyarukira kuri page yacu ya Facebook, wandikemo Energy Radio 88 n'ibicumunani FM. Iyo ni fa, iyo fa nama ni inyuguti nkuru, hanyuma urahita ubona radio y'ikitegererezo. Uratangira nimba ari ubwa mbere utangire udukunde, udufollowing, udukurikire, hanyuma ariko kandi niba atari ubwa mbere urahita ubona ubutumwa buguha ikaze mu kiganiro inkera y'ingagi n'urusobe rw'ibinyabuzima, hanyuma ukore like uduhe igitekerezo, nyamuneka ntugende utavuze. Ndabizi neza icyo turi buze kuganiraho uraza kugikunda, kubera ko abantu benshi hari igihe bagitukana, hari igihe bakiduciramo imigani, hari igihe bakitubwira mu mateka ukumva ariko se nyamuneka nyuraho urahita ubona ifoto twateretseho iriho n'ubutumwa buguha ikaze, hanyuma rwose ntugende udashyizeho igitekerezo, kubera ko harabamaze kutwereka ko turi kumwe, barimo witwa Bireme Siraji, witwa Valence ari Imakoko, witwa Tuyubahe Emmanuel, Maurice Kembo Buda, uyu ni umushuti wanjye cyane, witwa Tiyumvire Eric Patino ni umushuti wanjye rwose, hawe Mugisha Claude turi kumwe, Isaac ni igisubizo, Elias wo mu Gitovu, habya mbere Samuel utagira amahane, akusubura nta mahane ugira umusaza, turi kumwe nayo, ndi kumwe nayo Jean Paul, Alexis Kutitabi, Pascal tugira amahoro, Emile yiwikari binjira, ariko mwese ubutumwa bwanyu ndaza gusoza mbusomye kandi nkusubije ikibazo cyose wibaza kuri ingingo tugiye kugenda tugarukaho nkuko bisanzwe. Kandi mbere yuko ntangira, mbanza kwibutsa ko umurongo wa telefone ubufunguye kuva ikiganiro kigitangira kugeza kisoje, kugira ngo tubashe kuganira uradoza kuduhamagara kuri 0780312111 cyangwa se 0773 77 72 90. Hanyuma utwinjize mu kiganiro inkera y'ingagi n'urusobe rw'ibinyabuzima, tugenda tuganira muntu wa mbere ni Radio. Allo, yes, nyende, yes, amahoro afra, amahoro amahoro, okay, ubwo niba mukunzi wa Energy Radio Alexis Kitale, yes Alexis, kabisa ikaze mu kiganiro cyo kumwe cyo Nyamagabe, urakoze cyane abantu b'Inyamagabe ubasuhurize. Sagenda ariko kandi reka nere kubicisha amatsiko mutabwaza ati uyu munsi turaganira kuki. Allo, allo,
Yes, yes. Ikaze mu kiganiro. Ni ikaze, ikaze turi kumwe n'irya mukuru Jean d'Amour n'ubuturuye mico. Yes, irya mukuru. Sawa sawa. Abangaba rero nabatwinjizaga mu kigano kugira ngo bamenye ko turi kumwe na mwese ndabizi murimo kudukurikira mwicecekeye, ariko uyu munsi tubaza kugaruka kuki. Hari inyamaswa twakuze twumva tuyibona mu bitabo twiga muri za primaire n'ahandi, inyamaswa bayivuga imyato, bayivuga ko ari inyamaswa ishobora kubikanganye ikakaye. Ni inyamaswa rero turaza kugarukaho tuyimenye. Ubundi inyamaswa yitwa isega. Inyamaswa yitwa isega niki? Ese ubundi aho uri wari wayibona? Urifuza kuyimenya se? Ufite ibibazo byinshi bibaza ku isega se? Nyarukira kuri page ya Facebook hanyuma udusigire ubutumwa, ndaza kubusoma, igisubizo ndaza kuvano nkiguhaye. Isega rero mu magambo make mbere yuko ntangira ikiganiro, ni inyamaswa ijya iboneka mu kiryango cy'inyamaswa zijya gusa n'imbwa. Ni inyamaswa ijya gusa n'imbwa iri hagati y'imbwa. Ubundi ari kinyama, ari kiryango cyitwa kanikayi, kibarizwamo inyamaswa nyinshi zijya gusa n'imbwa. Niyi ngiyi isega rero nayo ijya gusa n'imbwa. Utayitegereje neza wabona ko isa n'imbwa, ariko niba ufite internet nyurikira kuri Facebook yacu urabonaho ifoto yayo, uretwa ubona ifoto yayo uramenya aho bitandukaniye n'imbwa ndetse n'izindi inyamaswa. Nitwa Nkindi Patrick, reka mbahe ikaze mu kiganiro Inkera y'Ingagi n'urusobe rw'ibinyabuzima. Tugenda twanzika mu kanya. Ikaze mwese. Twakuze tuyumva mu migani, twakuze twumva umugani w'isega, twakuze tubyiga mu ishuri. Sinzi nimba abantu benshi muyibuka. Muribuka umugani bavugaga ngo isega n'umuntu? Muribuka mu gitabo, mu bitabo twigaga, aho twigaga umwandiko wagira kuti isega n'umuntu, aho isega yahuye n'umuhari, nuko biraganira ati umuntu uramuzi umuntu agira imbaraga. Isega itera kare nuko nuko yakubikiriye njyewe na mukanja kanja. Ariko kandi ntabwo turagaruka kuri ibyo ngibyo, ahubwo turashaka kumenya isega. Isega ni inyamaswa iboneka mu muryango w'izindi nyamaswa zijya gutera kimwe, zimeze kimwe, zitwa kanikayi. Ni inyamaswa zirimo imbwa, zirimo ikiryango cy'imbwa. Uri rero ikiryango cy'imbwa kibarizwamo impyisi, ingunzu, imbwebwe n'izindi nyinshi. Muri izo ngizo rero hazamo n'isega. Kugira ngo ubashe kuyumva neza no kuyireba cyangwa se kumenya ifoto yayo, nyarukira kuri internet. Nyarukira kuri internet wandikemo African Wild Dog mu ndimi z'amahanga. Ifoto iri buzemo niyo iyo ngiyo, niyo iraba yitwa isega. Cyangwa se unyirikire no ku mbuga nkoranyambaga zacu, uraza kubona ifoto twahisemo kukwereka iyi nyamaswa. Isega rero nyine nkuko nimaze kubikubwira, ni inyamaswa ibanika muri iki kiryango cyitwa kanikayi. Isega wayigereranya n'imbwa yo mu gasozi. Ubundi rwose pe ni nk'imbwa ariko yo mu gasozi. Iyo ihagaze ipima ubuhagarike bwa santimetero ziri hagati ya 40 mu mbabare ya 60 na 75 uvuye ku maguru yayo ugera ku bitugu byayo. Kwa kundi nyine nk'uko ntwabona imbwa ihagaze ukayipima ihagaze, ishobora kugira uburebure buhagarike buri hagati ya santimetero 60 ndetse na 75 kuvuye ku butaka ku majanja yayo kugeza ku bitugu. Hanyuma uburebure bwayo uvuye
ku mutwe ukagenda ukagera hahandi umurizo utangiriye. Iyi nyamaswa ibifite uburebure buri hagati ya santimetero 71 kugeza kuri santimetero 120 112, ni ukuvuga metero imwe na santimetero 12. Urumva ko ari inyamaswa ijya kuba ndendemo. Hanyuma rero none uvuye aho umurizo utereye kugeza nyine aho urangiriye, uburebure bw'umurizo muri rusange bwo bureshya na santimetero 29 kugeza hagati 29 kugeza kuri 41. Urumva ko zigira umurizo muremure. Isega zikuze ziba zifite uburemere buri hagati y'ibiro 20 ndetse na 25. Nanone kandi binyuze mu mubiri wazo usanga isega zigenda zitandukana, ntabwo ziba zingana ngo uvuge ngo zose zirangana, ahubwo zigenda zitandukana bitewe naho ziherereye. Hari igihe ubona nk'isega zo mu burengerazuba bwa Afrika ziba zingana n'izindi, ariko noneho zigatandukana ku mabara. Yego zose zijya gusa, ariko umweru, amabara y'umweru ari mu isega zo mu burengerazuba bwa Afrika aba apika cyane cyangwa se abagaragara cyane, mu gihe izo mu burasirazuba busanzwe hano iwacu mu Rwanda cyangwa se muri East Africa ushobora kwasanga ubwoko bw'amasega, ariko yo ukabona umweru urasa n'uwijimye, nimba ari ukubera icyondo ntumbaza. Isega yo mu gasozi rero cyangwa se imbwa yo mu gasozi izwi kwitwa isega, ubusanzwe igira amazina menshi. Haraho uzasanga bayita Cape Hunting Dog, ahandi usange bari kuyita African Hunting Dog, ahandi usange bari kuyita Painted Wolf, ariko muri rusange yitwa African Wild Dog cyangwa se isega. Izina ryayo rya siyanse rero ku bantu mukunda siyanse yitwa Rinkawo Pictus, risobanura cyangwa se ushyize mu Kinyarwanda byaba bisobanura impyisi yisize irangi cyangwa se impyisi ifite amarangi. Iyo yitegereje ubona ajya kugira amabara ajya gusa nk'urunyoronyombya rw'impyisi, ariko hakiyongeraho amabara y'umweru. Impyisi ntabwo igira amabara y'umweru gusa, andi mabara impyisi igira n'iyi isega irayagira, gusa bigatandukana ko isega yo ishobora igaragaramo andi mabara y'umweru, niyo mpamvu nyine bayita impyisi yisize irangi. Mu mabara agaragara ku ruhu cyangwa se ku bwoya bw'isega haba harimo ikiju, safa ndabyita umutukura, sinzi ukundi buryite, aha ijya gusa nk'igaju, ibara rijya gusa nk'igaju. Haba harimo amabara y'umukara, haba harimo amabara y'umweru, ndetse n'amabara ajya gusa n'umuhondo, ariko turi umuhondo tuzi nk'umuhondo nyine, ariko warire ukabona rijya gusa n'umuhondo. Isega rero zikunze kugenzurwa hashingiye ku miterere yazo, harimo imiterere y'ubwoya budasanzwe hamwe n'andi mabara agenda anyurana. Kwa kunira kubwiye ushobora kubona ubwoya ugasanga nk'isega z'iburasirazuba bwa Afrika zo zirajya kugira ubwoya bugufiya, ariko wagera ku isega zo mu burengerazuba bwa Afrika aho ugasanga ayo masega cyangwa se izo African Wild Dog zo zifite ubwoya burebure, aho ngaho ushobora kubitandukanyiriza, ariko ahandi hose zirasa. Nanone kandi ushobora kuzitandukanyiriza bitewe n'amabara yazo, nakubwiye ko amabara ya isega zo muri Afrika y'iburengerazuba haba harimo ibara ry'umweru ariko ngo rigaragara cyane, mbese rishashagirana. Aha yego rishashagirana, hanyuma izo mu bindi bice ugasanga zo ntago zishashagirana kuri rya bara ry'umweru cyane. Ukubaho kwazo rero ni imyumvire yazo no uburyo zitembera, ntago ushaka kuyibona ari yonyine cyangwa ari nkeya, zigenda rwose nimba ndayita umugo nimba ndabyita iki, zigenda ari inyamaswa zigize igikundi kinini gishobora rwose kuba cyajyamo aya masega menshi. Niyo mpamvu akenshi bazita ngo ni inyamaswa z'inyamahane kandi zizi guhangana ndetse zitanagira ubwoba. Kubera iki? Kubera ko zibasha kubyaza umusaruro ubwinshi bwazo, ntabwo wakubita imwe ngo zikire, ntabwo wakwicamo imwe ngo zikire, ndetse rwose zabonye umuhigo zishobora kumara, ubundi abahanga bavuga ko zishobora kumara isaha yose zigikurikiye umuhigo zitaracika intege. Nakubwiye ngo isega zigaragara muri Afrika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara, zikakunda kuboneka muri Afrika yo hagati ndetse na Afrika yashyira amajyaruguru y'uburasirazuba aho twita mu ihembe rya Afrika. Nanone kandi ukongera no kwibona muri Afrika y'uburengerazuba, uburengerazuba bw'amajyaruguru ya Afrika, no kuvuga mu bihugu nka za Guinea, Gambia,
ibihugu birimo umukenye mwinshi. Gusa ibihugu biza kwisonga mu kugira umubare w'amasega menshi ku isi ni igihugu cya Zimbabwe ndetse na Botswana, niho ushobora kujya ukazibona mu buryo bworoshye. Iyo ukoze isesengura cyangwa se ubushakashatsi ku isega zo mu Rwanda, abahanga bakubwira ko ngo zaba zimaze iya nyuma iheruka kumvikana cyangwa se iya nyuma iheruka kuvuga abantu abahanga mu bijyanye no gukurikirana inyamaswa zivugira n'uko zibaho, bavuga ko iya nyuma mu Rwanda iheruka kubaho muri 1992. Ariko iyo ubajije abagenda cyangwa se abagenzura pariki umunsi ku munsi, bakubwira ko rimwe na rimwe bajya babasha kubona isega muri pariki nasiyonali y'Akagera cyangwa se pariki y'igihugu y'Akagera iburasirazuba bw'u Rwanda. Reka nshimire abantu murimo kudutega amatwi. Yitwa Ishimwe Mami, ari mu mujyi wa Kigali, ari kutwumvira kuri 93.3, aherereye mu gace bita Ndera. Tugushimire rwose ubutumwa bwawe no kuba uri umwe mu bantu batinya inyamaswa. Wihangane, yego utinya inyamaswa, ariko inyamaswa ni kimwe mu bishobora kutugirira akamaro. Ubwo rero uyitegereje uhita ubona neza neza koko ari imbwa, neza neza koko twayita imbwa yo mu gasozi. Isega itandukanye n'imbwa. Ese wakwibaza ngo bitandukanira hehe? Kandi ushobora kuyibeshya n'uyirebye ku ifoto rwose. Kugira ngo ubyumve neza, nyamuneka nyarukira kuri page yacu ya Facebook, urahita ubona ifoto twashyizeho, ubashe kwitegereza igikoko agakoko kariho, ifoto iriho, umbwire nimba koko ushobora kumenya niba atari imbwa. Ariko ndaje nkubwira ahantu bitandukanira rero. Sinzi rwose kuzakugera ku musozo, hari ikibazo wibaza ku isega utari wabasha kumbaza, ndaza gufungura telefone mu kanya. Ariko nanone mfite umwanya munini wo kwakira ubutumwa bwanyu binyuze kuri page yacu ya Facebook. Nyarukiraho aka kanya kugira ngo butugereho, mbunyuzemo amaso hakiri kare, hanyuma rwose nze kugenda ngusubije nawe umeze neza unezerewe. We abantu barimo batuyumvira, Patino Jean Claude Birigeto ku Kagihanga, Isaac niyo gisubizo, Iradukunda Elias mu Gitovu, Evan Alexel ku Kitabi, abantu barimo batuyubahe Iburera Musekera, ya mbere Samweli, Valence Makoko rya mukuru, Jean Damour ari Nyamicucu. Inyamicucu nahagana hehe? Hano hakurya rwose za muri Butaro. Nanone kandi kari benshi ni benshi. Niyo Junior Mbappe yohazo byinshi murimo kugenda mumbaza rwose. Mukanya gato cyane reka mbanze mbasasengurire aho mutumva mumbaze nicyo mbereyeho hano. Nakubwiye ngo ijya gusa n'imbwa niyo yitegereje ubona imeze nk'imbwa rwose. Ariko se bitandukanira hehe? Itandukanira hehe n'imbwa? Umuryango wize inyamaswa twavuze witwa abantu mutinya inyamaswa koko mwambabarihe, abantu batinya inyamaswa, abantu batinya ibikoko bari mu mujyi wa Kigali. Iyi nyamaswa rero, iki kiryango cyangwa se uku kubaho kw'izi nyamaswa zo mu bwoko bwa kaninaye, ubundi abahanga bavuga ko zatangiye kubaho mu myaka isaga 3,000,000 n'igice.
mu myaka miliyoni 3 n'igice urumva ko ari kera cyane nibwo habagaho izi nyamaswa zijya kumera nk'imbwa cyangwa se ubu bwoko mu myaka miliyoni 2 n'imyaka 1600 nibwo hatangiye kugaragara noneho ibyo twita jackal cyangwa se shakar mu gifaransa ibyo twakwita imbwebwe Izingi ziri nazo za zirimo amoko abiri harimo izitwaga side slipped jackal ndetse n'izitwaga black blacked jackal hanyuma mu myaka miliyoni 2500 nibwo habonetse noneho icyo bita African wild dog zikomotse kuri izi nyamaswa zindi nagendaga nkubwira ubwo nshobora kugenda nkuzamukira mu myaka muri miliyoni 2 hahise hatangira kuboneka ikitwa Ethiopian wolf ni kirura cyo muri Ethiopia mu myaka isaga 1906 hata haza yitwaga cyangwa se kwisi hatangiye ko iyi nyamaswa yitwa golden jackal mu myaka 1600 yishize hari inyamaswa yitwa African wolf ikirura cyo muri Afrika bya birura mujya mwumva mu myaka 1380 haza hatangira kugaragara kwisi inyamaswa yitwa coyote ibi byose ndi kukubwira ni biri muri cya kiryango nozo nkubwira cy'inyamaswa zirimo n'impyisi zirimo n'ibindi byose hanyuma ariko noneho wakwibaza ngo imbwa yo ni ryari imbwa ni ejo bundi domestic dogs ni ejo bundi zatangiye kubana n'abantu haciyeho imyaka 1320 nibwo imbwa zatangiye kubivuga kuri bwo zatangiye kubana n'abantu hanyuma rero urumva ko zagiye zihindagurika hariza uko zatangiye siko zatangiye muri iyo myaka isaga miliyoni 3,500 siko uyu munsi wanone tukibona nk'imbwa zimeze kandi zose zikomoka ku gisekuru kimwe cyangwa se mu kiryango kimwe ariko ubusanzwe izi nyamaswa aya masega yo mu gasozi cyangwa se imbwa zo mu gasozi ahantu zitandukanira n'imbwa ukiyibona uzatakereze kureba ku majanja yazo Amajanja y'imbwa iyo yitegereje usanga afite amano twakwita nkaho ari 5 mu gihe izi ngizi zo zigira amano 4 ku majanja yazo zigira amano 4 ntabwo zigira amajanja wabona ari asa nkaho ari 5 akenshi ku majanja y'imbwa uzabonaho utuno 4 tureba imbere n'ikindi twakisa nk'ikiri inyuma kimeze nakwita igikumwe sizi kundi bukite mu gihe izi sega zo zigira amajanja amano 4 ku ijanja ntabwo zijya zirenzana gusaba nkuko bigaragara ko izi nyamaswa zisangiye abakurambere n'impyisi zitangiye abakurambere n'imbwa n'ibirura neza coyote sinzi kundi bugende mbivuga izo bita ingunzu murazizi none kandi bitandukanye n'izindi mbwa dusanzwe tuzi uburemere bw'isega ikuze buba buri hagati y'ibiro nibura ihera kuri 18 kugeza kuri 35 uretse ko abashakashatsi bemeza ko rwose kugira ngo umve ko ikuze neza iba ifite ibiro 20 cyangwa se 25 ugusa birashoboka ko yageza kuri 36 bitewe nahiba cyangwa se ukwibayeho gusa niyo zirebye rero ingore ziba ari ntoya ugiranyije n'ingabo isega z'ingore ziba ari ntoya ugiranyije n'ingabo kandi mu kwiruka imbwa zo mu gasozi no kuvuga izi sega zirukanka ku muvuduko uri urenga kilometero 70 mu isaha kugeza ahangaha noneho ibibazo byatangiye kuba byinshi reka mfungure umurongo wa telefone tutangire kugenda tuganira mugenda mumbaza niba hari igitekerezo ufite ikibazo cyangwa se inyunganizi ndaza kugenda nkusubiza rwose ni hano mbereye wowe ikiganiro ni inkera y'ingagi n'urusobe rw'ibinyabuzima tugaruka ku binyabuzima bigiye bitandukanye biteye amatsiko utaru ibintu utaruzi ku biremwa bitandukanye haba inyamaswa haba ibinyabuzima byo mu mazi haba ibiguruka ku butaka ndetse n'ibimera muri rusange byose ni mu kiganiro inkera y'ingagi n'urusobe rw'ibinyabuzima Energy Radio allo uwinda kumva neza yes nyindi ndakumva cyane musaza ni ryamukuru ugarutse hano butaranye mu cyucu yego ryamukuru
nonda se isega ibaho igihe kingana gute ndaza kukubwira rwose isega igihe imara ndaza kukikubwira ubu ngubu ngeze ku kicuro cyo kukubwira ukuntu noneho zororoka niko zigyara zigyara ugurangira zigyara ngo wenda nimba ari cyane kimwe cyangwa byinshi isega ntago ibyarira bwagura ni nkimbwa ni nkimbwa irabwagura ni nyimbwa n'ingurusha ni imbwa yo mu gasozi yo mu ishyamba nonda se nyimbwa karamye rya mukuru indogobe ni nyamaswa cyangwa imbogo indogobe indogobe eh indogobe ni itungo ryo mu rugo ntago ari inyamaswa ni itungo ryo mu rugo yego okay aho ndasobanukiwe rero urakoze cyane sawa nyimbwa turi kumwe sawa urakoze rya mukuru kanshimire abantu barimo kutwumva bari mu bice bitandukanye by'igihugu cyane cyane bari mu burengerazuba bw'u Rwanda mukomeje kutwereka ko mudukurikiye muri Vincent Dread ya Lou Allo uwinda kumva neza Wiriwe neza Mwiriwe neza yitwa nderereye ni Mariko Nisanzwe Nyaruguru ariko ni kumva mu mujyi wa Kigali uri kutwumvira mu mujyi wa Kigali kuri 93.3 cyane iyo nyamaswa iratunguranye kabisa isega waruyizi ese nge nakuze numva bakuru bavuga umusega n'isega biratandukanye umusega n'isega biratandukanye ariko byose biri mu bwoko bumwe isega n'umusega umusega ni imbwa iciriritse n'imbwa itarakuze neza ariko isega bwo ni ubwoko bw'inyamaswa zose zimeze nk'imbwa cyangwa se twava zifata karimbwa ikiganiro kabisa kitwungura ubumenyi urakoze cyane urakoze cyane umunsi umwe uzatubwire kuri dinezoro niba hari icyo waturushaho nzakubwira rwose mu bihe bidatinze sawa bakomeza kugubwa neza n'abakunzi ba Energy Bot urakoze cyane urakoze cyane yumvire Rike Patina tuyure neza nkindi Patrick nk'ibisanzwe n'umukunzi wanyu Patino ndabumvira n'uburera kintu ni mu mwiko twaguhaye ikaze mu kiganiro inkerenga gino rusobe rw'ibinyabuzima n'ukuri ndagushimiye ku kiganiro kiza baduteguriye kerekeranye ku nyamaswa y'isega ubutaho uzatubwire ku nyamaswa yitwa imbwebwe kandi tukabisanzwe urera mu mwiko ku kintu ni turabemera mugiye mudutela yambu yego imbwebwe nayo iri mu kiryango twagarutseho muri uyu munsi imbwebwe iri mu kiryango kimwe ni inyamaswa turi kuvugaho yitwa isega Enedred yalo hello wi oui. Nindi ndakumva neza nyakuri mana Jean d'Amour yego Jean d'Amour ane musanze yego turagukurikirana cyane ikiganiro inkera y'ingagi turacyemera murakoze cyane muzadusobanurire ku mubu umubu eh iwe kandi umubu tutse kuganira mu minsi yashize ariko nta kibazo tuzongera tugarukeho sawa urakoze cyane anamwe Jean-Claude Birigete ku Kagihanga tiyambi nkindi ni ntumwa ya rubanda Claude ku Kagihanga bakunze kwita Birigete ndabumvira iburera mu murenge wa Nemba mu kagari ka Nyamugari mu mudugudu wa Karyango ikiganiro kiranyu bakabya hatari sinabona uko mbikubwira tubwire iyo nyamanswa ese zibaho zibayeho zite mbwira utunyanyingo tugize isega ndakwemera bya hatari nsohoriza rya mukuru w'inyamucucu bitwa Isaac ni igisubizo ati ni Isaac ni igisubizo turakumvira hano igitwe twaguhaye kaze none se iyo nyamanswa ipima metero zingahe nakubwiye ko ihagaze uvuye ku majanja ugera ku bitugu byayo ipima santimetero ziri hagati ya 60 ndetse na 70 hanyuma wavana ku mutwe ugana ku murizo ariko utara umurizo utawubariyemo ikaba yapima hagati ya santimetero 71 ndetse n'ijana na 12 Alo Yes nyinde Patrick winda kumva neza Iriwe neza Yego yego Mugoroba mwiza Kuri twese witwa nduherere hehe Uravugana na Frederic Maniriho gisa Yes ari mu
muri Nkotsi mudugudu wa Mutuza kagari Karugeshi yes muri Nkotsi yego kabisa tuba tuguteza amatwi urabizi nitwagutwa n'ibiganiro urakoze cyane isega waruyizi isega ntabwo ndayibonaho nuko yumva gutyo gusa wumvaga bayivuga gusa ariko kera batubwiraga yuko cyane cyane nk'abana mbese kwakunda umwana kuri ko sa mu rugo baramubwiraga bati wibeshe utinde hanze isega zikurya aha isega zikurya noneho bakatubwira yuko isega ubundi ngo ari imbwa zo zavuye mu rugo zikajya mu ishyamba zigakura zitaza abantu ubwizo zakuriye iyo ngiyo nyine zabaga ari amasega zabonaga abantu kubarya zikabarya kuko zabaga zitabazi ubushakashatsi rero bukorwa n'abahanga mu bijyanye n'inyamaswa bugaragaza ko isega yingi turi kuvugaho yabayeho mu myaka isaga miliyoni eshatu ishize mu gihe imbwa zo mu rugo zabayeho mu myaka isaga 380 ubwo se habanje iki ubwo habanje isega yego imbwa zikomoka ku isega kuko ndumva imbwa arizo zimaze igihe gitoya nindi komeza udusobanurire rwose tuguteza amata urakoze cyane Imana iriho akomeje kutwandikira ubutumwa nabwo tugenda tubunyuramo tubibahe Burera Musekera ati mwire neza nkindi Patrick nk'ibisanzwe ni tuyubahe Emmanuel Burera Gitovu Musekera twaguhaye ikaze turagukurikiye hano Burera Gitovu Energy Radio muri aba mbere witwa irya mukuru ari Nyamicucu twamwumvise Eric ari kugitaba ati nkindi Eric ese isega ni ndya byatsi cyangwa iraryana ibifite amakari nk'ayimbwa turi kumwe witwa niyo gisubizo niyo jingle mbapate turi kumwe cyane hani Burera mu kukigina tubwire kuri iyo nyamaswa y'isega utubwire ese ihaka igihe kingana gute ntabwo ihaka irabwegeka mujye mumenya kuvuga ikinyarwanda nyamuneka ntabwo isega ihaka ahubwo irabwegeka kugira ngo mbasobanure n'ubutaha muzajye mumenya inyamaswa yose y'indyanyama inyamaswa yose ifite icyo twakwita nk'amabere arenze 8 arenze 6 kuzamura ubundi bavuga ko abarenza 4 ariko ubwo nirinze ku izo nyamaswa ntago zibyara zirabwagura ntago zonsa zirabwagaguza ntago zihaka zirabwegeka izo zabona mu zose zirimo imbwa ipusi inguru inyamaswa zose zimeze gutyo hanyuma kandi uwitwa Maniriho Gisafle adi tumaze kumwakira ku murongo wa telefone ati ndi mu murenge wa Nkotsi kumeza turi kumwe udusobanura amateka iyo nyamaswa yitwa isega kera batubwiraga ko isega ari inyamaswa iryana cyane ikaba imbwa yabaga mu rugo yararutse noneho ikabwagura ibibwana bikibera iyo hakurya iyo batazi niyo mpamvu zijyana cyane turizera Imana Olivier te turi kumwe mu kagari ka Muhaza ni tuyizera Imana Olivier te wane iki gisimba bita isega ndabona giteye ubwoba cyane kabisa ishobora kumara imyaka ingahe ku isi ndaje nkubwira igihe imara ku isi ndakira umuntu umwe hanyuma dukomeze n'ikiganiro kora ko ibyo mba nateguye kubabwira ni byinshi buriya ibinyabuzima byinshi biba bifite utuntu twinshi tutugomba kukimenyaho Energy Radio Allo Energy Radio Allo telefone yawe iranze aza kwihangana wongere mu kanya rwose telefone iranze ne dread yalo muvandi karame muraho neza yego yego Tshisekedi yego pa dadu yoro kubira isega n'igice cy'uhanga ukomeye nalo mbise nimba ko ari yabayeho mbere ndetse n'imbwa yego numvaga ko buriya ahubwo rizatera kuruta n'ayo masega ntabwo rero iyo uzitegereje ntabwo nubwo ziri mu muryango w'imbwa cyangwa se zisa n'imbwa ariko iyo uzitegereje ntabwo zisa kubera ko imbwa ziba zifite amatwi ajya gusa n'asongoye mu gihe isega zo zigira amatwi ajya gusa nk'ibikobokobo
nimba ubona amatwi yagacuramo ukuntu ameze nayisegere kabameze ariko handi hose ibisa nimbwa cyangwa se bimeze nkimbwa ibiteye kimwe nimbwa ariko n'uburebure bw'isega ntabwo ari bumwe n'ubwimbwa birangana rwose bijya kungana imbwa buriya imbwa ishobora kugira uburebure bwa santimetero 70 uzamutse hejuru ariko n'ubwo ndibona kuri televiziyo nk'abona wagira amasega ari kuba maremaremo akenshi ahubwo biterwa n'uko wenda yo isega zitajya zibyibuha zihora zihorose zifite twa bwa buguru burebure akoze cyane Tshisekedi ari mu byangabo dukomeza n'ikiganiro cyacu rero ibibwana by'izi nyamaswa by'izi by'aya masega bibwagaguza mu gihe kingana n'ibyumweru bitanu iyo bimaze kujya hanze cyangwa se kuvuka reka tubyite uko ngo kugira ngo ubashe kubyumva iyo bimaze kuvuka bimara ibyumweru bitanu birimo kubwagaguza hanyuma bigatangira kuba nabyo byajya mu kipi ijya guhiga iyo bimaze kuzuza amezi hafi 12 umwaka rwose ikibwana cy'isega kiba gishobora guhiga hanyuma kubambajije ngo ese isega ibaho igihe kingana gute biratandukanye ariko nibura impuza ndengo y'imyaka isega yo mu ishyamba ishobora kubaho ni imyaka 11 ntago iramba cyane ngo imare imyaka myinshi hanyuma isega y'ingore ibwegeka mu gihe kingana n'iminsi 69 yaba myinshi ikaba 72 hanyuma ikabwagura ibibwana biri hagati y'icumi cyangwa se 11 ntayigijya mujya munsi ngo ibwagure kimwe cyangwa bibiri oya ibwagura ibibwana biri hagati y'icumi na 11 ariko nanone buri kibwana nibura iyo kivutse kiba gifite amagarama nibura 310 ese ubu ngubu ntimwayimaze kuyimenya hanyuma rero izi nyamaswa zizweho nanone kugira ubufatanye budasanzwe mu gukorera hamwe mu gihe ziri mu guhiga kuko abazikurikiranira hafi bagaragaza ko mu gihe ziri mu guhiga zaba zihiga imbogo zaba zihiga intare zaba iyi nyamaswa yari yose zahiga ku kigero cya 80% birangira zikishe cyangwa se zihize neza birangira rwose zikishe mu gihe buri intare nubwo tuvuga ngo ni umwami w'ishyamba buriyo ngo ibyo yahigaho byose mu nyamaswa ijana ihize nibura ngo ibasha gufatisha micumi zonyine mu gihe izi ngizi z'amasegayo inyamaswa ziramutse zihize inyamaswa ijana zafatishamo nibura 80 bikana kare inyamaswa zizi guhiga zizi gushyiraho umuhate ariko none zikabiterwa no kuba zifite ubufatanye mu bijyanye no guhiga buri ku rwego rwo hejuru cyane mu byo isega zirya rero harimo izindi nyamaswa z'indyabyatsi zirimo nk'impara amasha amasatura zirya imbeba zica inyoni zica intare izi sega zishobora kwigondera imbogo zishobora kwigondera intare rwose zishobora kwifatira ingwe zikayica zishobora nta nyamaswa nimwe ishobora kunanira isega uretse wenda nk'inzovu cyangwa se agasumbashyamba kubera ko zo abari ndende cyane ari nyamaswa ndende cyane ku buryo bizigora ariko izindi zose amasega ashobora kuzica mwibutse amasega ashobora kugenda mu itsinda rimwe cyangwa se ubundi isega zihiga mu matsinda ziva zigizwe n'amatsinda guhera niyo yari nkeya zarashize tuvuga ngo itsinda ryazo zarashize ziba resha eshatu hanyuma ariko zishobora kuzamuka zikageza itsinda ryazo zigahiga ari amasega 20 cyangwa se zikaba zanarenga zikagera kuri 36 cyangwa se n'eshanu nawe ibaze ukubitanye n'itsinda ry'imbwa 36 cyangwa se imbwa 20 z'inkazi hariya ubwo inyamaswa yazicika ni iyihe biragoye Ishimwe Pacifique ati ni Ishimwe Pacifique from Musanze cyabagarura muri abambere kabisa ntago nari nsobanukiwe isega ariko njya mbona nimbwa zifite amabara none se si byene nyina none se isega zigera no mu giturage kibazo cyiza cyane rwose isega ntago ari byenyine nyina by'imbwa zo mu rugo nakubwiye ko zifitenye zikomoka ku kiryango kimwe cyitwa Caninae ni kiryango cy'inyamaswa zimeze nka gihuyemo iyo wakwibaza ngo izo nyamaswa zihuriye kuki yaba imbwebwe yaba imbwa yaba ingunzu yaba impyisi yaba
iningi turi kuvugaho yisega n'izindi nyinshi zihurira ku kuba zifite icyo bita lekanine aya amabwene babita amabwene imikaka ariko noneho wakwitegereza neza ugasanga imikaka yo hejuru niyo ifite imbaraga kurusha iyo hasi iyo nyamaswa kwa kundi cyakona imbwa nimbe igize umujinya igashinyika ukabona yishinyitse ikinwa cyo hejuru nicyo kivaho mu rwego rwo kwerekana ko ifite lekanine ari amenyo maremare ashobora gucagagura ikintu hanyuma rero ako ni kamwe mu bintu ushobora kuzamenyeraho itandukaniro ry'inyamaswa zindi ndizindyanya intare ibifite ariya mikaka ariko iriya mikaka itari kanine kanine ni rino ry'inyo ryawe reba rino ry'inyo ryawe nwe nk'umuntu rino risongoye rino ry'inyo rishobora gubundi baryita sinzi ko naryita mu kinyarwanda niryo ngo rica kata rwose nta kintu cyari nanira imbwa rero inyamaswa zo muri iki kiryango kitwa lekaninaye ziba zifite aziba zihuriye kuko zifite ayo mabwene aha reka tuyita mabwene amabwene yazo aba asa naho akomeye kurusha ahandi kandi ari nayo maremare mu gihe izindi nyamaswa z'indyanyama urugero nk'intare urugero ingwe ibisamagwe nazo zose zifite ari yamenyo maremare ariko ntago aba ari lekanine cyangwa se ari amabwene sinzi niba amaze kubyumva neza ku muntu rino bwene iyo bigeze kumbwa niryo ikoresha riba rirerire ariko noneho hari irindi ryinyo ku muntu ribanziriza iri bwene ririya usanga ku zindi nyamaswa z'indyanyama ari ryo ryakuze ari ryo rikora rikaba rirerire mu gihe kumbwa zo ntago ari ryo ry'inyo ribanziriza iri bwene ahubwo ni iri bwene nyirizina iyo mpamvu baryiza italikani naye kubisobanura biragoye kumwihangane mu byumvuko nguko natekereza ko turaza kubigenderamo neza uwitwa Maurice Kembo Buddha tumeze ute nkindi urabyumva ni umukunzi wa Energy Radio ndabumvira imusekera twaguhaye ikaze gatanu kuri gatanu turagukurikiye kumeze utugezeho ibyo waduteguriye ntagukuraho urushinge ubutaha uzatubwire kuri Samalele bakunze kwita igikona uzabukoze cyane tuzakigarukaho abo mugisha Claude ati ndi hano iyawundi dukunda ibiganiro mutugezeho mudahwema kutugezaho rwose murakoze cyane halo halo mwiriwe neza ego padre mwiriwe neza yego ok urabyumva mwisanzwe ncamake nibere hano karwasa yes ncamake karwasa mbona yamanitse kabisa ni ukuvuga ngo yego ikibazo wenda nari mfite yego watubwiye ukuntu ihiga mu isaha ariko ntabwo watubwiye ngo ibifite umuvuduko ungana iki mu isaha mu isaha igira umuvuduko w'ibirometero 70 yego kibiri hejuru cyane ni ukuvuga ngo rwose kuva Musanze ugera i Kigali haba ibirometero 98 ishobora kuba wakoresha isaha n'igice yego nyine turi kumwe gatanu kuri gatanu yego ubwo nabashije no kumenya ahantu ziherereye muri Afurika no mu Rwanda ngira amahirwe yo kugerayo nzabaririza mbashe kuyireba neza tujya tubibona mu bitabo noneho ahandi ho twajyaga tuzibona mu bitabo ni mu wa kabiri mu mwandiko mu mwandiko mu wa kabiri primaire yego niho twajyaga tuzibona mu mashusho ubwo wenda nitugira n'amahirwe tukanarama tuzazibona none hakaba akandi kifuzo nari mfite yego nagiraga ngo wenda nka nyuma y'amezi atanu cyangwa atandatu tujye tugira nk'isubiramo tubaze ku bibazo twagiye duhura nabyo mu kiganiro inkera y'ingagi ubashe kudusobanurira yego wenda nko n'ubundi mu mwaka tugiremo n'ubundi ibindi bibazo kugira ngo umwaka ujye urangira hari ibyo tuzi ibintu byose twaragiye tubisobanukirwa neza gatanu kuri gatanu kabisa mu kwezi kwa gatandatu mu cyumweru cya gatatu icyo kintu uvuze tuzagikora icyo ni icyifuzo cyanjye rwose murakoze kandi Energy Radio urakoze cyane amahita aramushiranye ariko igitekerezo cyiza cyo rwose yari amaze kugitanga hanyuma nari maze kukubwira ko ikibwana cy'isega gishobora kuvuka gifite amagarama agera kuri 310 isega iyo zihiga ziri mu matsinda agizwe n'eshanu kugeza kuri 20 noneho buriya isega iyo zirimo kurya
isega nkuru ishobora kurya ibiro bine kugira ngo ibihaze irya ibiro bine by'inyama bitandukanye n'intare ishobora kurya ibiro birenzeho bitandukanye n'izindi nyamaswa isega yo rwose iyirira ibiro bine niyo mpamvu nk'iyo zishe inyamaswa zirayirya zikanayiranzika zikanasigariza ejo maze kukubwira ko mu byo zirya harimo inyamaswa z'indyabyatsi zitagiriza zindi zagowe na kandidati zagowe harimo nk'impara amasha amasatura inyoni n'izindi isega rero zibera ahanini iyo ushaka kuzibona ntago ujya mu ishyamba ry'inzitane isega zibera ahanini mu turere tw'imikenke ndetse no mu turere dushyushye twatwindi twumutse ahantu hatari ubukonje bwinshi muri rusange ntago zishimira amashyamba y'inzitane ukubera iki rero uku guhitamo kwaho ziba gushobora ko ufitanye isano n'ibijyanye n'umuco wazo wo guhiga ni inyamaswa zihiga zigendera ku muvuduko munini zihiga zimara igihe kinini cy'ubuzima bwazo zirimo guhiga byazigora rero guhigira ahantu hafunganye cyangwa se hazibuza kureba cyangwa se hazibangamira mu gihe zirimo kwirukanka niyo mpamvu zihitamo kwibera mu mukenke aho rwose iraranganya amaso ikareba ikintu kiri muri metero ijana ikirukankana nacyo mu kinyejana gishize isega zagiraga ku isi yose zanganaga zari zifite umubare wazo wanganaga n'ibihumbi 500 nyamuneka ahanga ni hahandi tuba tugeze ku ntego y'ikiganiro neza noneho mu kinyejana gishize isega zanganaga n'ibihumbi 500 Tshisekedi niwe sindimariwe sinzi watubwiye ati hari igihe njya mbona imbwa zijya nkazo ese amasega yabaza mu giturage byashoboka ko yahaza kubera ko ni inyamaswa nk'izisanzwe ariko kandi biragoye ko zaboneka wenda byashoboka ko imyaka yashize zaboneka zashoboraga kuboneka kubera ko zari zifite umubare ugera kuri 500 ku isi mu bihugu bigera kuri 39 nangiye kuvuga ngo ku isi yose kubera ko ni inyamaswa ziboneka gusa ku mugabane wa Afrika honyine ntago wajya iburayi ngo ubone isega ntiwajya muri Amerika ngo ubone isega Aziya ntiwabona isega ziboneka mu bihugu 39 byo ku mugabane wa Afurika ariko ubwo ndabikubwira mu gihe zaba zikiri 500 ibihugu byamaze kugabanuka kubera ko n'umubare wamaze kugabanuka kugeza ubu umubare w'isega zisigaye hose wazibarira zibarirwa mu isega 70 izavye ku 500 ubu zisigari isega 70 ku isi yose muri izo ngizi 70 rero nazo igihumbi na mazo nizo zikuze ibindi ni ibibwana izi nyamaswa rero zamaze gushyirwa mu kaga zamaze gushyirwa ku rutonde rw'inyamaswa ziri mu kaga zibangamiwe ziri ku rutonde rutukura rukorwa n'ikigo cyitwa IUCN ni ikigo gikora gishinzwe kubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima ibinyabuzima muri rusange aho rugenda rukora buri mwaka urutonde rw'inyamaswa uko zihagaze hari aho bakubwira ati inyoni zirenda gucika cyangwa se inyoni ni nyinshi zigenda donc bagenda bakora icyo bita twakwita nka update bagaragazaho urusobe rw'ibinyabuzima uko ruhagaze inyamaswa twavuzeho rero zitwa isega za nyamaswa wakunze ka kanyamaswa umva isega gafite kaguteye amatsiko ya nyamaswa wifuza kujya gusura kugira ngo urebe uburyo ihiga zisigaye ari 70 ku isi yose reka tuvuge ku isi yose umubare wazo ni 70 muri zo 1400 nizo zikuze ibisigaye ni ibibwana ziri ku rutonde rw'inyamaswa zikomeje kugabanuka ndetse rwose zishobora no gucika burundu ku isi zikaba zazimira burundu umwana wacu cyangwa umwuzukuru tukayatumbwira ngo kera habaga isega akubwira ati se papa isega ni ibiki impamvu rero itera ukugabanuka kw'isega ni ugutakaza ubuturo bwazo cyangwa se aho ziba birumvikana niba aho ziba mu mukenke mu Rwanda umukenke dufite ugaragara muri pariki y'igihugu y'Akagera niba ziba mu mukenke muri East Africa cyangwa se mu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba umukenke ushobora kubona muri Tanzania ndetse no muri Kenya ariko se wakwibaza uti aho handi ho nta zindi nyamaswa zirimo zishobora kubangamira izi ngizi urugero nko mu bihugu bituranye mu bihugu nka za Tanzania na Kenya hari abantu bo bitwa baragira mu mashyamba batagira amafamu nkuko twebwe tubigira hano mu Rwanda abo ngabo rero akenshi bagirana amakimbirane n'izi nyamaswa bagatangira kuzitega imitego bagatangira kuzica baziroze bagatangira kuzibuza amahwemo bagatangira kuragiraho zakagombye kuba ziri guhigira bigatuma ari kimwe mu bishobora gutuma habaho kugabanuka k'umubare w'izi nyamaswa twari twamaze gukunda
niyo mpamvu mu kiganiro inkera y'ingagi n'urusobe rw'inyabuzima buri giteka ryose dusoza tuvuga ati nyamuneka urusobe rw'inyabuzima nitwe turukeneye, birashoboka ko rwo rwabaho tutariho ariko ntago bishoboka ko twiyebwe twabaho rudahari. Nubwo nakubwiye ko ari inyamaswa y'indyanyama, tekereza izi nyamaswa z'indyanyama zitariho hakaba habasha kubaho ukororoka no gukura kw'impara, gukororoka kwisha amasatura, zimbeba, zinyoni n'ibindi byinshi. Ese izimaze kuba nyinshi zarya iki mu mashyamba, ntizatangira kuza mu baturage kutwangiriza? Niyo mpamvu rero kamwe mu kamaro k'amasega harimo kugabanya umubare w'inyamaswa z'indyabyatsi kugira ngo ukomeze kuba mu ishyamba kandi zimeze neza zituranye zitazabasha kwangiriza ibikorwa bya muntu. Niko Imana yabigennye, yaravuze ati ibyanga byakunda reka nshyireho izi ndyabyatsi zororoka, ariko muri uko kororoka nzashyiraho indyanyama zibereyeho nko gutuma umubare runaka utarenga. Izisega rero nazo ziri mu nyamaswa ndyanyama zishinzwe mu rusobe rw'inyabuzima, zishinzwe gutuma umubare w'inyamaswa ndyabyatsi utaba mwinshi ngo ube wabangamira ibindi bidukikije. Izi ndyabyatsi zibaye nyinshi byatsi byashira ku isi, isi yose yahinduka ubutayu. Sunimo kubyumva se zaharya ibyatsi zibigashira. Hanyuma rero kugira ngo Imana nk'uko yabiremye yaravuze ati reka tubigenze uku nguku, ihitamo kurema izisega, ihitamo kurema izindi nyamaswa zose z'indyanyama kugira ngo zijye zigabanya umubare w'inyamaswa z'indyabyatsi washobora kwiyongera. Ibintu bitatu ugomba kuzirikana rero uyu munsi. Icya mbere, isega ibaho imyaka 11. Inyamaswa yitwa isega ishobora kubaho imyaka 11. Icya kabiri ugomba kuzirikana, inyamaswa ishobora yitwa isega ishobora kwirukanka ku muvuduko w'ibirometero 70 mu isaha imwe. Icya gatatu wakwibaza uti se ko watubwiye ko zibwagura zigiraho ziba? Isega iyo zigiye kubwagura zisunga cyangwa se zifashisha imyobo iyo bita amasenga iba yaracukuwe n'amasatura kugira ngo zibone aho zishyira ibibwana byazo, imbeho itazica cyangwa se imvura cyangwa se n'izindi nyamaswa zikazica, kubera ko nk'intare zirya isa. Ariko n'isega iyo ibonye intare, iyo zibonye intare zirayica zikayirya, mbese zirahigana. Niyo isega kubera umubare wazo n'umuhate zigira mu guhiga, nizo nyamaswa rukumbi zishobora kwica inyamaswa iyo ari yose igaragara mu ishyamba. Bajuti ese nkindi isega ishobora kubana n'abantu? Biragoye cyane, ntago byashoboka rwose kubera ko ni inyamaswa y'indyanya byagusaba ko uhora uyigaburira ku kigero cy'uko itabasha kugira ikindi kintu yangiza, ariko kandi nanone kubera kamere yayo guhiga byakugora. Tugeze ku musozo rero w'ikiganiro inkera y'ingagi n'urusobe rw'ibinyabuzima, mwakoze kudukurikirana. Amasaha yacu n'aya ngaya, ni kuwa kane kuva ku isaha y'isamu ya kugeza ku isaha y'isambiri zuzuye neza. Niyo mpamvu mbashimira kuba mwafasha akanya. Hari abatwumvise mwicecekeye, hari abatwumvise bakagira ngo kumbe gamanye twavuga akantu ngo ntago narimbiza. Nyamuneka mwese mwaduteze amatwi, mwese mwanyujije ubutumwa bwanyu kuri kumbuga nkoranyambaga zacu, ndabashimiye mbikuye ku mutima. Abaduhamagaye bigakunda nabo bitakunze, reka mbabwire ko ikiganiro cyacu ari akagaruka kuwa kane. Nge nitwa Nkindi Patrick, naho utaha. Bw'ingagi muri rusange uko zibayeho mu cyanya cyazo.